Mwamwishe ariko ndanabyibutse koko, ndabyibutse we, ndi kunegurira umuzimu mu ndaro we, ndabyibutse we. Amakimbirane mu miryango no kwihambira mu rukundo, kubura uwo wakundaga rimwe na rimwe iteka. Wiriwe Sosi. Niriwe. Uburere. Ese ubundi ko ndeba nabi? Uvuye. Wakubwira aho mvuye, nibyo mbonye nibyo numvise. Nibwo wambwira ngo mvuye hehe? Nkubwire rero. Dore amafaranga yawe ngaruye ngayo. Wampaye 4000 nkoresheje 2500. Mama reka nkubwire. Isano dufitanye nawe reka irangirire. Ungukizoze. Isano mfitanye nawe ndashaka ko tuyirangiriza aha ngaha, ukamvira mu buzima ukajya kumenya ibyawe nkamenya ibyanjye. Uvuze ungukizoze. Zoze ni uko umbwiye. Wunza mu rya mushiki wawe Zoze. Urangije kumvangira. Njyewe se nakugize nte? Uvuye he? Okay. Zoze reka mbikubwire n'ubundi irya mukuru rirazinduka riba ryagiye kureba. Zoze. Kuki umuntu abubaha akabaha agaciro akagira atari kumukanga mugashaka kumuvangira? Njye se narakubahutse ra. Ubu se kunyubaha ni ukunyicira umwana. Ubu ntabwo wambwiye kumugaragara ko mwanyiciye umwana. Ntabwo babimbwiye. Rega mwishe. Zoze mwanyiciye umwana kugira ngo urongore karanga konga Zoze. Mbwira simbizi ndi umwishe. Aho mvuye njye mvuye ko wa mugabo w'injajwa, wa mugabo wa wundi wigeze kuza akaza. Uvuye aho nyatsega ushye ujya gutera akaduruva hariya mu bugambo. Zoze ntuvuge ngo ubugambo. Njyewe nagiye ngiye kwimenyera amakuru. Ntabwo nari kukubwira ngo ngiye aha na ntabwo wari kubyemera. Ariko njyewe mvuyeyo. Bakubwiye ngo iki? Bakubwiye ibintu bambwiye. Ariko Zoze ntabwo wakundaga Marita. Kuki watumye bica Marita ko? Kuki izo nkuru ukomeza kuzinzanaho cyane? Habaye iki? Ntabwo ugishaka kumva na Marita. Ibyabaye byarabaye. Ntabwo ushaka no kongera kumwumva muri wowe, sibyo? Ntabwo ushaka mbese ushishikajwe no kurongora abandi. Marita yarapfuye Zoze. Marita yarapfuye. Kuki uri kungarurira muri ibyo bintu? Nyina wakaye agakobwa k'umukara ugiye kurongora. Ambwiye ko niwe wanyiciye umwana areruye. Kuki? Areruye arabivuga ko niwe wishe Marita. Niwe wamwishe. Bamutegera ngo undi mwana wanjye arapfa. None ugiye kurongora umukobwa. Arabimbwiye n'umunwa we. Arabihamye. Utabeshya. Aho tujyana na mama wawe kuraguza. Kuki? Aho yagiye kuraguza na mama wawe. Gusa mbizi ngo mukuru bari mukuru we bari biki byawe ngo ntazabyare. Yasubiye yagiye kundagira neza umwana. Niwe wamwishe. Umwana wanjye apfa ari kubyara. None ziri ngugiye kurongora. Ngugiye kurongora kariya gakobwa. None nanjye urambwiye ngo ningumvire mu buzima Zoze. Tuza. Zoze mbabarira umwana wanjye. Zoze iri mu mwana wanjye. Niwe wamwishe. Babifitemo uruhare. Arambwiye ngo umva wacyo nawe rya gakecuru ngo nabimenye neza ngo Marita ntabwo yari aberanye na Zoze ngo yari aberanye n'umwana we. Ahubwo Zoze ubonye ukuntu kari agakobwa kamugaza barakaza na Marita. Ihangane ngiye kukwereka. Ihangane. Umwana wanjye we. Ariko zimurakahambirwa maze rwambikana Zoze. Ntubaneze noneho banyica. Amakimbirane mu miryango no kwihambira mu rukundo. Sitasiyo we. Ndaje kabisa. Chéri waje. Naje wiruta se mugore mwiza. Niriwe neza. Maze guteka. Ndumva byahumutse. Ko nawe wabigezemo, wabishyizemo ingufu. Niba sinuzi uko ngira kuraje. No mukundira ukorana ishyaka kabisa. Imbaraga ibiganza. Rero nari mfite indi gahunda, nari ndimo ariko nzanywe n'ibyo numvise. Ibyo wumvise? Ahubwo se ko mbona hano hatuje. Wumvise ibiki? Hari wa musore utuye hirya. Arambwiye ngo hano ngo harimo haravugirwa induru, ngo hari amahane, ko byakomeye, ko hari abantu barimo kurwana, ngo uravuga cyane. Ndavuga ninde umvugiye umugore koko? Papa Fe, ibintu bimbayeho noneho agasanga nabyutse neza. Ozi ukuntu nje nikokinze, nabivuze ngo gasanga ari ikigabo. Mbaza se umuntu ubashije kuza gutuma mvuga cyane kandi ntajya mvuga. Ntuzi ko ndi umwana mwiza? Wowe ninde se aho? Ntuzi nkeneye kumenya. Niba hari umuntu w'imfungwa si jyewe. Nta n'umugore usa nawe. Nta n'umugore ugira imico myiza nkawe. Nje ndibaje ni ikigabo cyari kije kugutereta ngo nyereke. Gitereta jyewe se? Chéri urampagije. Iyo usanga ari ikigabo rero wari kumbona hano twisibana. Ishyano ry'agakecuru rirahurudutse, niba abazimu bari kuyo mu cyaro rikaza hano mu rugo rwacu ngo rije gutereza fayiti, ngo yumvishe ngo umukobwa wanjye ashaka gushakana nawe ziri, rirantutse. Ubwo ari agakecuru, nta gakecuru kaguhagarara imbere. Ubwo ari agakecuru niba utagakubise ngo njye kuruburana jye Papa Fiye, ntugire ikindi umbwira. Uzi umunwa gafite? Karavuga nkabona umuriro uri kwaka mu kanwa. Ni umunwa gusa iyo ugashota se. Kabandura kamamiro. Se Fiye wanjye ntiyari ahari? Fiye se ari kubigenza ate ko yumiwe none aramututse ngo ni igitoki gipfubye ngo ni ibiki? Ariko mana yanjye ni ntunukiye umukobwa. Ansuzugura uyu mwana birambabaza cyane kandi agasuzugura. Ariko Papa Fiye uzi ikintu urambonye? Ndumva njyewe umuntu usuzugurira umwana n'umugore. Ukuntu ndi kubyumva ndanabitekereza. Amakimbirane mu miryango no kwihambira mu rukundo, kubura uwo wakundaga rimwe na rimwe. Niba hari ikintu kinshimisha buriya rero iyo turimo tuganira njye nawe, biba ari byiza sana nubwo wenda dukorana, ariko uzi ko no mu buzima busanzwe twabaye nk'abavandimwe bana. None se koko duhorana n'ubundi turi abavandimwe. Buriya ngufata nk'umuvandimwe ukomeye, ubona ko n'inama nkugisha mu biganiro tugirana, buriya nkibonamo byatari. Fred we ko nanjye ntakuroha umuvandimwe nyine. Dusangira nyine akabisi n'agahiye, kandi niko k'umugabo. Buriya ikintu mba nifuza ko n'imiryango yacu nayo yazaba inshuti nk'uko twabaye inshuti. Birajyana n'ubundi. Ariko rero hari akantu ushaka kungiraho inama, nicyo cyanzanye buriya. Yego. Ariko none ni injyanamuntu, kabisa. Ni ibiki se kandi? Ndabizi ari kurangira inama nk'umugabo. Yambwira urabizi nanjye se nta kintu kibi nakubwira cyangwa iki. Ni ibintu byambayeho kera, hashize imyaka myinshi, ariko nagomeje kurwana nabyo, noneho byandenze, niyo mpamvu navuze nti reka nze nkurebe, tujya tujya inama kandi tukagera kuri byinshi. Ariko mva ukuntu bimeze, urabona wa mugabo umwe nakubwiraga twakoranaga kera wagiye Tanzania na Amerika, muzi nyine gisa ubwa mbere ubyumvise ibyo nawe urabizi ndakura muzi. Sasa umugore wiwe naje gukora niba nibubyita amakosa, ni amakosa ariko naje gukora urabona bya bindi by'abagabo nawe urabizi, nagize gutya shiduka twaryamanye. Ariko nicyo gihe kera nyine batarabana na Rameke se? Oya, bari bamaze igihe gitoya babana, nta gihe kinini bari bamaranye. Kuko urumva namenye n'umugore nagiye mu bukwe bw'ibwabo, nyuma duhurira mu nzira, ngiye kumuha ifuta arabyanga, nyuma nza kumwaka akanimero dutangira kuvugana. By'abagore nawe urabizi, shiduka nyine namuterese. None se ntabwo ni gusobanukirwa wamuteye inda se cyane? Nyine urumva twarabikoze, sibyo? Yaje kundeba mu rugo icyo gihe, shuka byabaye nyine nk'abasore, nawe urumva ntabwo wari kumwe n'umukobwa ntumenye uko byikoze, nawe urabizi. Ibyo two kubitinda urumva byarabaye nyine. Icyo nshaka ariko ongeraho inama ni iki ngiki ahubwo. Urumva twararyamanye, nyuma aza kumbwira ngo aratwite, mbanza no kwibaza se umugore ufite umugabo ni gute avuga ngo namuteye inda, numvaga ntari kubyumva. Kandi kari kanira mukuru wawo zirariko. Twaryashya iyo bavugaga n'ibindi. Ririya shyano kandi jya narabivuze. Kariya nakazana nzigo. Kavuye iwabo mu cyaro ngo kaje kuba mu mujyi ku mukwe, kagera gute ibintu byose byone nako kateye umwaka umwana we. Kabajije ndamubaza nti ni gute niba umwana we yarapfuye, ni gute wizitse ku mukwe cyangwa urashaka gushaka? Mushaka zubu ibyo bibaho, ntabwo bibaho. None so washaka nyoko bukwe? Ntibibaho. Kabaye akiziritse ku muhoro, menya ahari azagumya wizirika. Nje gusa niba ari kari agakecuru kazaturogera umwana. Mfite ubwoba uzi, ariko nzi ubwenge, hari ikintu ntekereje. Nawe ujye umenya ubwenge mbere y'uko ubukwe buba. Nzajya kubariza umwana wanjye, nzajya kumubariza mushakire umuti. Kagakeka nawe katansenyerera umwana nta n'iminsi kararumaramo. Ibyo bintu ndabishyigikira. Uzajya kubariza umwana? Nzajya kumubariza. Ni hehe se ubukwe butaba atabubarije? Okay, ibyo ni iby'abagore, ibyo mubyimenyere, uzabimenye n'umukobwa wawe. Amafaranga oya ni ibyanjye, sinzajya da, sinjya kuzajya guteza. Ariko uzampa amafaranga njye guteza inzu, ariko amafaranga se n'ubu yafite, uzajya kuri konti ubikuza ayo ushaka, ariko njyewe reka simbirimo. Nsigaye ngukunda cyane. Oya ntabwo mbirimo rwose cyane, buriya niyo ntarakubona. Njyewe ibyo simbirimo. Uzi ukuntu usigaye numva ngukunda nka kwa kundi dushakana kera tukiri abajene tutarabyara. Karabiyo. Ego. Ahubwo ubu ngubu hari igihe ko muhamagara ifi ya telefone nkohereza ka message. Kavuga ngo iki? Ngo shere shushu. Nari ngiye kuvuga ndi guteka vuba vuba ngo turye. Sinzi ko nanakabasha, hari umuntu ngura akabrochette arayirya. Ndumva mpazi, ariko iyo undi ruhande ntabwo nabura peti. Humura ntugire ikibazo. Ndimo ndateka, hari abandi bakugura ibyo kurya ku muhanda. Oya, twakunda abagabo duhura tukicara tukanywa agafanta, tukarya n'akabrochette. Wese singa usohokana ukagafata n'ubi. Nta kibazo. Ahubwo nawe muri weekend nzagusohokana mugore mwiza. Ntugire ikibazo. Rero ndi guteka. Ntugira ngo nagusuze umugabo mwiza. Oya reka genda mu nzu wihe udukamambiri niyamuremo n'amazi. Ariko disi mugabo mwiza ugaruka ubunganiriza. Aya ndagaruka nkuganiriza rwose mugore nkuganiriza rwose kaneke nanjye. Wagira umugore yagira nkawe. Nukuri. Ariko we urabizi by'abadamu, urawenda arabizi kuko ntacyo yancaga nta nicyo yansabaga, mu byanze bikunze nibyo. Nabandi no gutinda kubyumva, ariko nyuma nza kubyumva. Wenda ari nk'agakumi kari hariya kadafite umugabo wahita ubyemera, ariko nk'umuntu ufite umugabo byarangoye kugira ngo numve ko ari njye wamuteye inda. Ariko nyuma nza kubyakira ku buryo yanagize gutya bagashaka ukuntu bagurisha we n'umugabo kugira ngo bagende bajye Tanzania, kuko inzu yabo ni njye wayiguze. Icyo nshaka kujyaho inama ni iki rero nanone. Urumva yabyaye umwana w'umukobwa, aho yarageze yumva yabyariye Tanzania. Umwana w'umukobwa amaze kuba inkumi. Noneho naje kumenya ko ari mu Rwanda, mumenye bintunguye. Umwana se ni birebire keretse ahari wenda twabyiwemo, ni birebire. Urumva kujya kumenya ko namumenye n'ibiki byatinda. Ahubwo umwana amaze kuba inkumi, ari mu myaka 15, ariko umubonye watereta ni inkumi ifite igikuriro. None ubu ndimo kwibaza, ari mu Rwanda, ari muri famiye ye, kuko ababyeyi baracyari hanze. Ikibazo mfite ni iki: ndakora iki kugira ngo mbashe kurera umwana wanjye? Amakimbirane mu miryango no kwihambira mu rukundo, kubura uwo wakundaga rimwe na rimwe iteka, kubura urubyaro bamwe duhitamo kurushakira hanze, kutanyurwa mu kazi. Ngashakisha izindi ndamu. Ubuzima ni urugendo.